Umushinga ufite intego yo kubaka ubudahangarwa bw'abaturage batuye akarere ka Gicumbi, cyane cyane mu mirenge uyu mushinga ukoreramo uko ari 9. Irushanwa ryatwunguye byinshi cyane kuko twari twarigunze kubera ikibazo cya Covid, ariko ryabashije kutugarura, kutuvana mu bwigunge, rigira ahantu ritugarura, ibyishimo biragaruka, urubyiruko turongera turabonana. Iyo urebye nawe uhita amaso araguha ko uburyo urubyiruko, abantu bakuru baba baje tugahurira ahantu nk'aha ngaha kubera igikorwa cya siporo cyateguwe na Green Gicumbi, ni ibintu byiza. Green Gicumbi yadukoreye ibintu byinshi cyane bitandukanye. Hari mu byo kurwanya isuri, badukoreye amaterasi y'indinganire, badufatira amazi ku mazu, uburyo bwo gutanga ibigega bafata amazi muri kwa kurwanya isuri. Natwe nk'abaturage cyangwa se abakinnyi, abasiporutifu, tujya tugerageza natwe dufasha abayobozi bacu kuko baba baragize motivation yo kugira ngo natwe tugire ikintu twakwigezaho. Ndabashimira cyane. Gufata amazi y'imvura, gufatanya n'akarere ndetse n'imirenge, tugakomeza gusazura amashyamba yacu dufite. Murabona ko akarere kanyu ari imisozi miremire, tugomba gukomeza tugakora aya materase, tugaca imirwanyasuri kugira ngo tubungabunge imisozi yacu, dukomeze dufate ubutaka. Iyo mishinga ituma tubaho neza ko bwa mbere na mbere badufatira bwa butaka bwajyanwaga n'amazi. Green Gicumbi yatanze imirimo ku bantu batari bayifite, uburyo bwo kwiteza imbere ku giti cy'umuntu ndetse n'umuryango muri rusange. Ni ukubashimira barakoze kuko tutaragwanya isuri, amazi yazaga agatwara ubutaka bwacu, ariko kubera ko bazanye gukora amatarasi y'indinganire ubu nta kibazo, turahinga tukeza. Green Gicumbi ni umushinga ukora muri kano karere waje utugana, ariko ugomba kuzagera igihe runaka ukagenda, ariko nubwo umushinga uzagenda ntabwo ibikorwa bizagenda, bizasigara. Ubwo hamwe natwe rero tugomba kuzasigasira ibyo Green Gicumbi yatugejejeho kugira ngo Green Gicumbi n'ubundi izakomeze itubere iki impamba y'urugendo mu buzima bwacu bukomeze.